Baturage ba Israheli mu myaka ya vuba rwose yewe ibyumweru byinshi bitambutse Israheli yiteguye ibitero bishobora guturuka muri Iran. Uburyo bw'ubwirinzi bwacu bwaroherejwe rwose, twateguye uburyo bwose bwo kwirinda ndetse no kwirwanaho. Leta ya Israheli irakomeye, igisirikare cyacu nacyo kirakomeye, abaturage barakomeye. Turashima Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuba ku ruhande rwacu, cyo kimwe n'ubufasha bwavuye mu Bwongereza, Ubufaransa, ndetse tutirengagije n'ibindi bihugu. Dufite ihame kandi ryumvikana neza, uratubabaza natwe turamubabaza. Turinda twebwe ubwacu ubushoturanyo ubwari bwo bwose, ibi tuzabikora n'umutuzo ndetse n'ishyaka rikomeye. Ndabizi neza yuko abaturage ba Israheli bameze neza kandi biteguye ibi. Ndabasaba rero gutega amatwi amabwiriza y'abayobozi b'igisirikare cyacu. Niba ubyumvise neza, ni nko kugira ati cyangwa se ni nko kumva ko Benjamin Netanyahu we yishingikirije ibintu bibiri, niba wabyumvise neza. Kuko arabanza agashimira abamubaye hafi muri uku guhangana n'ibi bitero cyangwa n'iki gitero karaba butaka cy'abanya Iran. Urumva yishingikirije izo nshuti zamubaye hafi, ariko kongera ntibimubuze kwa kundi dusanzwe tumenyereye kino gihugu cya Israheli, yuko yigarukira imbere mu gihugu akagira ati twebwe abanya Israheli, twebwe ubwacu turi hamwe n'Imana yacu, tuzabasha gutsinda umwanzi kandi mu buryo bwari bwo bwose. Ati kandi ibi bintu, iki gitero twagabweho mu minsi itambutse, twari tubizi neza yuko bigomba kuzatubaho kandi twari tubyiteguye. Bivuze ngo ibi bintu bakoze hano muri Siriya kuri iyi embassy cyangwa se kuri iyi ambasade y'abanya Iran, ni ibintu bakoze bo ubwabo, ariko bazi neza yuko bizagira ingaruka n'icyo cyangwa se bizagira icyo twita bigomba kuzagira ikintu kibikurikira. Ibyo byose bari barabyiteguye. Bivuze iki? Bivuze ngo ntabwo higeze haba gutungurwa n'aka na gato ku gihugu cya Israheli. Byanga bikunda Amerika ibintu nabyo yari ibizi, nkuko nabibabwiye ejo mu isesenguramakuru ry'ejo. So icyo ni kimwe rero ngira ngo mubashe kumva icyo bisobanuye n'aho ibintu biri kuganisha. Israheli yizeye mu bintu bibiri, yizeye mu nshuti zayo z'akadasohoka. Israheli ni nk'umwana murizi, sinzi ukuntu nabivuga mu Kinyarwanda, cyangwa se ni nk'umwana umwe, ni nk'umwana w'ikinege hagati ya bino bihugu, yaba France, United Kingdom, yaba n'Abanyamerika. Israheli mu maso ya bino bihugu ni nk'umwana w'ikinege, bategetswe gutabara, gufasha, babishaka batabishaka, kuko ariyo mahitamo ya nyuma bino bihugu bifite. Ndaza kubikoreka mu buryo bukurikira kuko tugiye kwinjira mu kiganiro. Naringize ngo mbanze mbumvisha uburyo Israheli aho ihagaze aka kanya n'igisobanuro cy'iyi ntambara twese turi kureba tukabona byanga bikunda. Hari uburyo ishobora kubishaka kumera nk'iyashimashima intambara ya gatatu y'isi, ariko nanone bitoroshye kuvuga ngo intambara kuri ino nshuro intambara ibihugu byose bishobora kwisangamwo irashoboka cyangwa se yakunda. Mwaramutse neza, murakomeye, reka nizere ko mumeze neza muri gahunda nkomeza kubategurira ku murongo mugari wa Muhabura TV isesengura makuru n'ibiganiro bitandukanye bitambukaka. Nizere ko dukomeza kugenda tubana umunsi ku wundi. Tugiye kwerekeza Jerusalem, turavayo tujye hano ku butaka bwa Iran, turebe uko bimeze. Isi aka kanya iri mu kintu nakita ubwoba bukomeye, ariko abahanga nabo bari baratuje, bari kureba kanakariya ngo barebe niba koko bishoboka yuko Israheli nayo yabigiye guhitengera mu ntambara yeruye n'igihugu cya Iran. Hari ingingo zigera muri enye zikomeye nshaka ko tugiye kubakiraho ikiganiro cyacu cy'aka kanya. Ni ikiganiro nshaka ko muri buze kugiramo uruhare rukomeye cyane mu iki gitondo tubyutse rwose tuganira. Byanga bikunda bano bategetsi impande bariho bombi, yaba umutegetsi mukuru w'ikirenga w'igihugu cya Iran nkurikije ibyo yaganiriye n'itangazamakuru, yaba n'aya magambo ari gusohoka ku rurimi rwa Netanyahu, ni umugabo kandi buri gihe ivuga ibintu gutya bikari buze gukorwa. Mwabonye atangaza ati tugiye kumera nk'abarimburu n'umwanzi Hamas, uko babigenje muri Gaza mwarabibonye. Palestine agakanya iri kunyeganyega iyo yari yakiriye. Uyu mugabo, uyu musaza rero avuga ibintu ati tugiye gukora ibintu mu bwitunzi n'ubwitange bukomeye cyane dutuje, ariko turabikora. Hari uburyo bubiri bushoboka aka kanya. Iyi ntambara yeruye hagati ya Israheli ndetse n'iki gihugu cya Iran, ku bwanjye nkurikije uko nzi Israheli ndetse tunagende ku byo aba bategetsi bayo bari kwitangariza, irashoboka cyane. And even if aka kanya maze gutegura no makuru, aribwo mbonye ubutegetsi bwa Joe Biden cyangwa se biro bya Joe Biden perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hasohotsemo amakuru yihanangiriza uyu mwana wabo Israheli yuko nibibeshya bakataka igihugu cya Iran, noneho nta kintu na gito bari buze kubafashaho.
ariko ntago ndibuze guhamanya naye makuru avuye mu biro bya Joe Biden ijana ku ijana. Kumpamvu ndibuze kukwereka icyo ni kimwe. Icya kabiri ngira ngo mutindeho kuri muri isesengura makuru tugiye kuganiraho, hari abantu muri kumva intambara iba hagati y'ibi bihugu, wende mukagira ngo ni ibihugu bituranye byegeranye. Reka rekereka habi na gato byagusaba ibirometero ibihumbi amagana n'amagana kugira ngo uve muri Iran ukoze ikirenge ku butaka bwa Israel. Bibuze kugusaba gutambuka mu gihugu cya Iraq, bigusaba no gutambuka mu gihugu cya Jordania, ndetse na Siriya iri hafi aho ngaho bicambwe ngo ngo kayoba gato nabwo wayikandagiramo. Na za Kuwait cyakora Kuwait yo nabonye Kuwait iri kure cyane wenda par rapport, ariko izo za Tehran ziri hafi aho mu majyaruguru ya ashyira uburengerazuba bwa Iran. None wumve urwo rugendo ukuntu ruri kureshya, wumve kohereza ibisasu bikambukiranya bino bihugu bigira muri bibiri bikagenda bikisekura ku butaka bwa Jerusalem. Ibi bihugu bwabyo bimaze kwidekarara, ariko ndaza kubereka amanyanga n'amacenga n'amacabiranya ari muri iyi ntambara turi kumva ku buryo isi y'aka kanya. Uretse wenda ko abahanga bagerageza kubikurikirana ngo barebeho biva naho bijya, bakanagendera ku mvune imvano za buri kintu, ariko ubwabyo biba bicanganye. Tekereza iki gihugu cya Jordania n'iki gihugu cya Iraq baretse bino bisasu, zino drone ndetse n'izi misile za balistiki n'izindi z'ubwoko zitandukanye zivogera ikirere cyabo zirambuka zijya kwitikura i Yerusalemu hariya mu gihugu cya Israel. Wakabanjije ukibaza ngo kuki babiretse on fast, bagambire kuki babiretse bigatambuka. Icyo ni kimwe kandi gikomeye kuri no nshuro baravuze ngo igisasi cyari cyo cyose kirongera guhyahira cyari kivuye muri Israel, amini cyari kivuye muri Iran kikambuka muri Iraq kikashaka kongera guca Jordan yakerekeza kuri Israel, barahita bagihanura nta muntu n'uyu numwe bagesheje inama. Aho ni uruhande rumwe. Nanone Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'Abongereza baragira bati niyagira igisasu cyongera guhaguruka ku butaka bwa Israel, ubwo ni nka warning bata, ni nk'integuza batanze cyangwa gasopo. Nihagira igisasu gihaguruka ku butaka bwa Israel kikambukiranya bino bihugu kigiye kwihurira ku butaka bwa Iran, natwe tuhita tugihanura. Iyo game wowe uri kuyikurura ukumva ibuze gukunda, kuko umunyamerika yakemera guhanura ibisasu byoherejwe na Israel cyangwa hari n'ukuboko gukomeye mw'iryo yoherezwa ry'ibyo bisasu. Amerika ngo ifite amakuru asesuye yuko byanga bikunda Israel igiye kwihorera kuri ibi bitero Iran yagabye kuri buri butaka bwa Israel. Amerika yo makuru yarayafite. Narababwiye ngo Amerika ibintu byose yari bizi gutangira guhagarika, hari mwabonye ingendo z'umukuru w'igihugu zahagaze, mwabonye abadiplomati batandukanye b'Abanyamerika bahagarikiye ingendo bagomba kwe gukorera ku butaka bwa Israel n'ibindi nk'ibyo byose. Amerika ibi ni bikwereka yuko n'ubundi ibintu bikorwa bigiye gutangira ibizi. Amakuru baba bayicariye bayacakiye bayafite. Ibyo twikubitindaho cyane. Ahubwo impamvu nakubwiye ngo imboni mu karere yacu y'aka kanya yabaye imboni ku isi no hirya no hino, ngo ntabwo ikiri imboni mu karere, byabaye ngombwa yuko dufate urutima ikiri ngo tugende tuzenguruka hirya no hino tureba uko bimeze. Sibyo? Hanyuma niba wumvise no magambo ya Benjamin Netanyahu, Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibiyonkura bakayireka ko badashaka kuba bari kumwe nayo byanga byakunda mu buryo umwe cyangwa ubundi. Kwinjira mu ntambara kwa Israel ntabwo ari igitangaza mu maso yanjye n'ayanyu muzi kino gihugu. Kuko mwibuke bajya kwinjira muri ino ntambara hano muri Palestina bajya guhiga Hamas, abantu twese twumvaga yuko ari igitero bagiye gukora amasaha 28 bambara kurasa bo bashaka kurasa no gufata bo bashaka bakigarukira. Ikindi twishutse ndetse umuntu ashobora no kwishuka kuri izi ntambara ziri kubaza hato na hato, tekereza ukuntu amezi atandatu ashize igihugu cya Israel kiri guhangana n'akarwi gato, ngereka nk'ite gato. Nubwo wenda bakomeye mu mutwe na tactique bakoresha mu ntambara, ariko tugiye mu mibare n'ingano na field bari gukoreraho, wasanga Hamas era akantu gato katakabaye kizurungutana na Israel amezi atandatu. Uko twatekerezaga abo komando b'intarumiko ba Israel bari buze kubigenza binjira mu myobo bakurikira bino bano bita ibyihebe bo muri Hamas, twumvaga ko ari ibintu bishobora gukorwa mu gihe kitarenze iminsi irindwi. None dore aho bigeze iminsi irindwi 150 irihinze. Iminsi y'itanu irihiritse bakigigira byaranze byarananiye kubakura mu myobo. So mbaye ikaze mu isesenguramakuru ryacu ry'iki gitondo. Abantu benshi berekeje imboni yari bagira bati ese ntabwo ari intambara ya gatatu y'isi yabigiye gukomanga? Iyo ngingo nayo turaza kuyitsaho murampo ibitekerezo. Ikindi tugomba kureba tukanatindaho, tukaribuze no gutindaho ukuri kwa nyako nuko mwiki gitondo Israel biroroshye yuko mukanye turi buze gutangira kubabwira makuru ngo bohereje ibibombe byagiye mu gihugu cya Iran kwihorera. Ikindi tugomba kwerekezaho imboni, bino bintu ntabwo bigeze bitungurana. Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kane hano muri Siriya hiciwe abasirikari bakuru cyangwa bo ku rwego rwo hejuru b'abanya Iran.
nk'ibihugu byose by'Abarabu bubahabagana yubaka cyane idini ya Islamu bari bari mu gisibo ariko barababwira bite nituva mu gisibo quick response igomba kuzaboneka mu buryo umwe cyangwa ubundi none rero byabaye noneho utekereza ibyo bintu Isiraeli yari icyayi hasi iri gukora inyigo nk'uko Netanyahu yabivuze yavuze ngo mu minsi itambutse twari tubizi neza yuko tuzakira ibitero biturutse mu gihugu cya Iran niba mwabyumvise neza arantu yavuze ngo twateguye uburyo bwose bw'ubwirinzi no kwirwanaho kandi uzadukubita uzatubabaza ho gatoya natwe tuzahita tumubabaza nta bindi nta no gusaba uruhushya kundi ako kantu tugatinze wo birakwereka neza yuko aba bantu bose bino bintu biri kuba nta kintu kigeze gitungurana none ibyo bitanga cyangwa gisubizo tugiye kwinjira ngo turebe uburyo byakorwa twibaza duti ngo ni ibibazo bibiri ugomba kwibaza ariko tugiye gushakira ibisubizo n'imvura imvano yabyo intambara hagati ya Isiraheli na Iran irashoboka icyo ni kimwe icya kabiri ese ibi bintu byaba biri gukingurira amarembo intambara ya gatatu y'isi izo ngingo tugiye nazo tugiye guhiraho nkwereka uburyo ki kimwe muri ibi bintu bishoboka ariko ibindi nubwo byabaho kuko hari ibindi birenze byo byabayeho ariko bigoye kuko byakunda kano kanya so reka duhere kuri iki ngiki cyo ku intambara ya Isiraheli na Iran niba yakunda iyi ntambara yakunda ndetse cyane ndetse mu kanya nka kugumbye iki gihugu cya Iran kishingikirije bino bintu kiri gukora ni umujinya w'igihe kinini cyane iki gihugu cya Iran gutera igihugu cya Isiraheli kubabaza gustrikinga igihugu cya Isiraheli bikozwe na Iran ni ikimenyetso cyiza cyo gutobanga no gusuzugura Leta Zunze Ubumwe za Amerika sinzi niba muza amateka y'ibihugu niba muri kubikora neza no kubyumvisha nimufate uburyo ibihugu by'Abarabu bifata kino gihugu cya Isiraheli nimufate uruhare rwo kubaho kwa Isiraheli mu kaboko k'Abanyamerika ndetse na United Kingdom nimumara kubifata mukabihuza muraza kureba icyo gutuma gutubanga no kubabaza igihugu cya Isiraheli bisobanuye kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika noneho uhita ubizengurutsa ufate yanzigo y'igihe kinini isanzwe iri hagati y'Abanyayirani na Leta Zunze Ubumwe za Amerika Leta Zunze Ubumwe za Amerika Iran nta buryo na buke bwiza bari bafite bwo kwihurira no kubabaza Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuko haba mu buryo bw'ibitero biziguye byo mu kimbi cyangwa se bitaziguye byo mu kirere byo ku butaka biragoye n'abasirikare b'Abanyamerika bagiye bishwe n'iki gihugu cya Iran nabo bagiye bafatirana mu bindi bihugu bitandukanye aho za Syria n'ahandi hatandukanye ariko nabwo baragiye babafatirana sibyo noneho rero ngiye kukwereka ikintu gikomeye cyane hagati y'ibihugu byombi Iran irabizi neza yuko bino bintu nababwiye ngo ntabwo ari ibintu biyitunguye ni ibintu byicaye ikorera inyigo ishoramwo bije ifatitse nimuza kubarazi bino bisasu iduze ne wakuba magana n'amagana zigashyikya amabomba agera mu bihumbi magana amini agera mu isasu magana atatu bivangavanze na za drone na za misile z'ubwoko butandukanye ariko ikindi kintu nakomeje kwibazaho zimwe zasekuriwe mu kirere cya Iraq niwe zashwanyagurijwe Isiraheli niyo iza mbere yaza zitangiriye itangira kuzishanyaguza zitarambuka izindi zishanyagurizwa cyangwa se zisenyerwa muri Jordania bivuze iki bivuze ngo hari fragment zimwe na zimwe zahanukaga mu kirere zikitugura ku butaka bwa Iraq izindi zikitugura ku butaka bwa Jordania kugeza aka kanya makuru twakurikiranaga mu gihe i Jerusalemu batakaga wumva urusaku rw'abana n'abagore bari gutaka teturashize ibyo bihugu bindi byo yego naho nuko byari bimeze ariko bari bituje kuko hari menye bari barahawe amakuru yuko hari ibintu bigenda guca mu kirere cyabo nubwo kuri ino nshuro bavuze yuko batari buze kongera gutanga aya mahirwe nubwo kuri ino nshuro bavuze yuko ibiri buze kongera gutambuka byo bari buze kubihanura ikintu nakubwiye ngo nta bino bintu harimo kujijisha isi ubundi sometimes mwabonye ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikunda kugira uruhare muri ibi bikorwa bya nabi reka nkoresha iyo mvugo ariko abanyamerika nk'abahanga bashaka uburyo buri defensive na offensive ariko mu buryo butari ubwo kujya kuri feed ngo barase cyangwa barasane ariko bwo kwirinda ingaruka izo arizo zose mu bizakurikira ko biba byabaye ariyo mpamvu kano kanya umunyamerika avuze ngo noneze mwabonye ko ukuboko kwa mbere kwafashije Isiraheli muri mu mwishanyagurwa ry'ibi bisasu nuko abanyamerika arabongereza bari bari hafi aho n'abafaransa n'ibindi bihugu by'inshuti bitandukanye bategeze ba mentioninga ngo bavugeho ariko umunyamerika yari ari hehe hafi aho ngaho Joe Biden wibuke mwimama muri speeches za mbere yatangiye avuga ati twishimiye kuko twabaye hafi ya Isiraheli nuko batwayifashije kwivuna umwanzi bivuze ngo iyo support batanze nabo ntabwo yari itunguranye n'amakuru bose baba baziranyeho
urimo urumva neza ahana ibintu bikomereye noneho isi yakakanya impamvu nakubwiye ngo nimo kwijijisha no kugira ngo mu gihe kiri imbere nidutangira kugira ngo tubaze inshingano ubwo nawe ufitiye ububasha n'imiryango mpuzamahanga niba hari n'inkiko mana bya hari cyo hari baza kurikirana ariko bano mu buryo bano bantu bari baririnze abanyamerika bari baririnze kuvuga bati uruhare rwacu rwagarukiye hariya ntabwo twigeze twintervene muri ino ntambara ku buryo bwagoye ariko mumbuni yanjye kuko bino bintu bitigeze bitungura abantu mu nyamerika arabizi neza uko Israel giye kwihorera kandi byanga bikunda nubwo vuze uko batakintu bari bubafashe ndakurahiye ko nyuma y'iki kiganiro Israel niramuka yitabaye niramuka yihoriye ikoreza isasu muri Iran ndakurahiye nkomeje yuko leta zunze ubumwe za Amerika tuzumva nubundi babirimo cyane icyo tucyumviranyeho tunakemeranyeho niba ubona bitashobora kumbwira ati kubera impamvu ABCD ntabwo umunyamerika kuri n'ucuro agiye kujya inyuma y'ibitugu by'umunya Israel ubitwereke neza yego maze kuvuga yuko nta bufasha bari buze gutanga ariko ibyo ntibishoboka ni ukubeshya cyane kubera iki impamvu bidashoboka nuko nakubwiye ngo Israel aragaragara nk'umwana umwe hagati y'abongereza n'abanyamerika mimo n'abafaransa bivuze ngo akuri ikintu mu bushake bwe mwebwe mugakurikira kubera iki ntabwo leta zunze ubumwe za Amerika zifite amahitamo yo kubaza aho mbi Israel tugende kuri abo bakozi b'abanya Israel b'abahanga bari mu nganda z'abanyamerika zaba iryo kurwa ry'ibisasu kirimbuzi ni gutunganya ubutari bwa Iran iyo muri ibintu byose abantu bonyine bafite kuri nosi kandi bagomba kumva no kubatega amatwi ijana ku ijana ni abanya Israel Amerika rero yabishaka itabishaka itegetswe gutabara no gufasha igihugu cya Israel mu bikorwa byaba byiza cyangwa se bibi cyaba kigiyemo niba warakurikiye amateka cyane ukaba uyazi y'abanyayisiraeli n'abanyamerika amerika itegetswe ifite amahitamo yabishaka itabishaka yanyuma yo kuba ku ruhande rwa isiraeli mu byiza no mu bibi Joe Biden uri butange warning utange integuza uburire werekana ingaruka n'ibindi nk'ibyo byose kwa Netanyahu ariko Netanyahu nari bukumve ibyo ni ibigaragarira buri wese icyakabiri iki gihugu cya isiraeli ni igihugu cyabayeho muri buno buryo tubona cyashinzwe nyine cyavutse ku ruhare rw'ibindi bihugu ariko gishyirwa ku butaka barabo batashakaga naka na gato ku butaka abarabo batashakaga naka na gato aribyo biri buze gutuma ibisasu bica mu kirere cya Iraq bigacuma muri Jordan abarabo bakicecekera ndetse byana bango bakariya enforcinga cyangwa se bagakora reinforcement bakagira abateteruka tubatiza utudege noneho bwo kuva aho ngaho muri Iran kwambukiranya hanga harimo ibirometero byinshi nimufate base za gisirikare muze muzishinge hano noneho byorohe kohereza ibisasu noneho bivuye ku butaka bwacu ni ku butaka bwa Israel noneho ya ntambara nababwiraga ngo kano kuri no muntu uta bimenyeso biragaragara yuko ishoboka nibwo turi buze gutangira kubona yuko hagati intambara ya Israel n'abanya Iran ishobora kurwanwa none ikagurwanwa ibitero bitari no guhagurukira ku butaka bwa Iran wenda biri guhagurukira kuri Jordania wenda Jordania si yo sinzi ko yaba ya ishobora gusumbura leta zunze ubumwe za Amerika ariko Iraq bikubiye kenshi cyane yuko bishoboka Iraq biroroshye yuko kano kanya yahamagara abasirikare ba Iran n'abantu bantu bashinzwe gukoresha bino bitero byo mu kirere bati nimuzi bitero mu bitegure hano ku butaka bwacu bwa Iraq Iraq ikihamagarira abanya Iran mu rwego rwa revenge yo kubabaza no kwihorera ku banyamerika kuko niho hantu honyine nibwo buryo bwonyine niyo nzira ya bugufi kugira ngo bino bihugu by'abarabu bibabaze Amerika binihorere kucyo Israel na Amerika birirwa barwana mwo hirya no hino cyitwa ngo kurwanya iterabwoba Lebanon mwabonye ko naho ari hafi cyane ya Israel Lebanon imaze iminsi n'ubundi tumbere abanyamerika bivuga ati mu buryo bwari bwo bwose mu magena maza turabarasaho ariko babone nakanye bakirasira hehe mu majyaruguru y'ikigo cya Israel bakarasaho nyine tu as usual nkuko bisanzwe iyo nayo iraza kubiri hafi none nimufate Iraq mufate Iran mufate Jordania mufate niyo Syria kuko niba umunya Israel yaragiye kubabariza umunya Iran ku butaka bwa Syria Syria ntago ntekereza yuko nayo wishimiye abantu bavogira ubutaka bwayo mwena ko kagene hari Damascus mwabonye ibyabaye undi bira ni ibintu bitapfa kuba mu kindi gihugu ngo kifate mu boko kiturize ubwo bumwe nibumara kwihuza ni bice bya Lebanon nabyo bikamanuka byari bisanzwe bizengereza Israel ari bonyine bakamanuka bakihuza nago mu mbuni yange ndi kubona ko ribuze gukora ikintu cyoroshye kuri Israel aha icyo gice cya mbere turi kumwe turi kujyana umunya Amerika wamaze kwikura muri kino kibazo komera nk'uyikuramo nako noti kwikuramo komera nk'uyikuramo no kwereka isi ko yikuyemo no kwereka isi ko ashaka amahoro araba ari hafi aho ngaho nk'uko bisanzwe afite ububiko buhagije bw'imbunda afite imbunda zihagije mu bubiko byanga bikunda agomba kuzisohoramo mu buryo bumwe cyangwa ubundi furumu kuko akihuta akajya gutabara umwana we Israel yabayinjiye mu kaga katoroshye kandi barabibona yuko ari kwinjira mu kaga katoroshye
ubuse hari umuntu utigeze utungurwa no kumva ngo abongereza hafi cyane bari bari inyuma y'ibitugu bya Isiraheli erega abongereza n'abanyamerika ubundi nta munyamerika nta mwongereza kuko nta murumuna w'umusazo baho rero umwana wabo Isiraheli kandi akaba umukozi wabo akaba umuhanga mu buryo bumukenera mu none cyangwa ejo muri buri domaine bari buze kumutabara n'umufaransa hafi aho ngaho so izo kote mbasobanure cyangwa mberetse mbashyiriye ku murongo ni igisobanuro cyiza kiza cyane cy'uko ino ntambara ifite impamvu imwe cyangwa zirinzi imwe z'uko ino ntambara yashoboka kandi ikaba n'intambara yahita ikomera cyane cyo ni igice kimwe kuko mu mboni yanjye singuhamiriza yuko Isiraheli itari buze kwihorera ariko turi buze cyane kongera gutinda nyine bino bintu muze kubitindaho hari abaroneye mwari muzi ko bino bihugu bituranye kuviranu kambukira kugakomezuka kugira ngo uzagere ku butaka bwa Isiraheli harimo ibirometero byinshi cyane mu mitekerereze ya gisivili isanzwe wakumva ko ino ntambara ishobora kugora igihugu cya Isiraheli n'ikijya kwihorera ariko nanone wakongera kubura imbono uburyo aya mabombe ubwinshi bwayo yisutse ku butaka bwa Isiraheli aturutse mu gihugu cya Iran ariko isi ikoranabuhanga ry'isi riri ku isi mwaka kanya rinateye ubwoba nimurebe kugira ngo mwohereze bombe zirenga ibihugu bibiri ibirometero zogoga bira birometero zigende isi yaka kanya iteye ubwoba mu bijyanye n'intambara iteye ubwoba bitewe na tekinoloji cyangwa se ikoranabuhanga riri ku isi yaka kanya riri high standard riri ku gipimo kiri hejuru niyo mpamvu mbabwira ngo igihugu kimwe gishatse gutera ikindi kititaye ubunini bw'ibihugu kiribuze kuvogera intambara irashoboka so aho ni hamwe mbanje gukwereka uburyo ibihugu by'abarabu nta kintu ngikubwanjye ndi kubona bishobora kuba byahungabanya igihugu cya Iran mu gihe cyaba cyifuje kugira icyo gikomeza gukora ku butaka bwa Isiraheli umunyamerika we rero ku ruhande amahitamo y'ikano kanya ntabwo ari uko Isiraheli yajya kwihorera kuko tageti yawe ya mbere bayigezeho yo kuzimya biriya bibombe byose byari bitewe no gutwika ziriya drone zari zivuye ku butaka bwa Iran bivuze iki tageti ya Isiraheli n'inshuti zayo bo bayigezeho abo bica barabishe hariya kuri iriya embassy ya muri Siriya b'abanyayirani noneho no kwihorera Iran ikoze nako kubaye imfabusa impamvu nkubwira ngo kubaye imfabusa nubwo hari turi kubona yuko hari ibigo bimwe na bimwe bya gisirikare by'abanyayisiraheli byangiritse byashenwe ariko kuri kwa nyako kuri kuvuga ngo ntabwo byangiritse cyane nta n'ubigize afira muri ibi bitero byagabwe n'abanya Iran kuri Isiraheli urumva ko tageti ya Isiraheli ya Iran n'ubundi sa niyaguye mu mazi icyo bakoze batakaje gusa no kubereka yuko hari ikintu babakoraho ariko batakaje gusa ndi tujye mu mibare hano yuko ibintu bihagaze ibisasu byose biri kuvuga yuko bimwe byashanyuriwe mu kirere cya Jordan ya ibindi bishanyurirwa mu kirere cya Iraq nuko cyakora ngo hari nka 2079 ngo bishobora kuba byacitse ubwirinzi bwa Isiraheli byisekura muri beza gisirikare zitandukanye hano kuri ku butaka bwa Isiraheli hari system nabonye Isiraheli ikoresha iteye ubwoba ino system y'ibi bisasu bigenda bizenguruka mu kirere bikora nk'umukororombya bizenguruka mu kirere bigenda byigira nk'umukororombya ngo bifite ubushobozi bwo gukurikirana ibisasu biba byoherejwe n'umwanzi mu buryo ubwo ari bwo bwose ah isisteme iteye ubwoba byo nange nari ndimo ndeba bayita kandebe isisteme nayo nabonye rwose yihagazeho ibi rero ni ibikubwira ngo byanga bikunda hari amahirwe menshi yuko nubundi Isiraheli ribuze kwinjira muri ino ntambara ariko ikitari buze kudutungura cyane tugomba kubona kitari buze kudutungura cyane nkuko twatunguwe no kubona igihe intambara ya Ukraine n'Abarusiya yafashe tukongera tugatungurwa n'uburyo intambara ya Hamas na Isiraheli n'abanyayisiraheli uko iri kureshya igihe biri gutwara ibi biratworohereza noneho kumva yuko intambara ya Iraq ya Irani na Isiraheli nayo ishoboka cyane none twuze kugendera hagati y'ibi bihugu bikikije Iran uburyo byari bimaze igihe bijege inyuma bifite umujinya w'Abanyamerika uburyo bisanzwe byanga iki gihugu gitwa cyane ariko cy'abahanga abemera mana banemera ko ari igihugu cy'isezerano Isiraheli Kanani na Yerusalemu se muturirimbo twanyu ni muharirimba yuko bamwe bari gukorera ngo kuzagiye Yerusalemu ni Kanani mu ndirimbo mu biririmbamo no mu nyigisho zitangwa ba zagize zitanga igihe gitandukanye ibyo ubwabyo ni ibisobanuro ubuhanganye bw'iki gihugu cya Isiraheli washaka utabishaka noneho iyo ngingo tuyiveho twatake ingingo ivuga ngo umwanzuro twafata kuri iyo ngingo yo intambara yo irashoboka dear friend nimuze kubona ko ari ibintu by'igitangaje intambara irashobokira nafite ibimenyetso byinshi by'uko yabigiye kuba kuko Isiraheli ubwayo iragaragaza yuko ari ibintu yiteguye
n'umunya Iran aragaragaza yuko ari ibintu yaramaranye igihe ku mutima n'intimba ikomeye. Nubwo Iran yavuze ngo twari gutanga gasopo no kwihorera, ariko twebwe gahunda yarangiye nta gahunda yo gukomeza kugaba ibitero kuri iki gihugu gitoya cya Israel. Ariko mwibuke ubwo Hamas yatakaga ku itariki ya 7 mu ijoro ryo kuwa 6 rishyiri ya 7 mu kwezi kwa 10 muri 2023, mwibuke yuko Hamas yari yavuze yuko ari nko kucya ku nko gutanga kamabonesho ka gasopo. Icyo gihe igihiriri cyangwa umukumbi sinzi uko batayo z'abasirikari 100 n'ibifaru byahise byambuka bijya Gaza. Twumvaga wenda bagiye kugenda bakajya mu matanka bagafata ibyihebe 100 bakabahuza bari 250 bagahita bigarukira muri Israel. Ntabwo ariko byagenze. Kuri iyi nshuro rero nababwiye ngo ibanga ririmo rikomeye. Njye ubundi nyibona bino bihugu ibisasu byambutsemo nicyo kintu cyane ubwo kuruta ibindi byose turi kuvuga kuruta amakimbirane bino bihugu bifutanye. Nyibona bino bihugu uburyo byaretse ibisasu bikambukiranye. Reba nk'iyi Kigali kubona ibisasu biri kuva muri Congo byambukiranye biri kwambuka bikomeza muri Tanzania. Nuno Tanzania bibi kagibira sirikanumba ibindi kabirasira hejuru yo kwaba makuza ibindi kabirasira zagi hejuru y'igisuzi bikagira bimanuka bikisekura ku butaka. U Rwanda rukaba rwicicikeye ibyo bisasu bikava muri Congo bikambuka mu kirere cy'u Rwanda bikujya gushinga muri Tanzania. Biyanga bikunda u Rwanda rwaba rufite impamvu irenze imwe n'iy'abantu bari gutekereza. Aho ni urugero nari ngoye kugira ngo umvubukane bw'ibyo bintu. Kugira ngo umvubukane bwo kuba ibisasu bihagurutse hariya muri Iran, bikambuka Baghdad, bimwe bikamanuka bikisekura Baghdad ku nyungu utasobanura umuntu uwo ari we wese. Kuko ntabwo wabwira abaturage bawe ngo bino bisasu biri kugwa ku bana, bino bisasu biri kugwa ku bikorwa remezo byacu, n'iby'igihugu cy'igituranyi kiri kohereza mu kindi gihugu purukererezo. Kandi igihugu gifite uburenganzira n'ubudahangarwa bwo kwanga yuko hari igihugu gicisha ibisasu mu kirere cyabo. Ariko noneho bwa burenganzira ya sovereignty y'icyo gihugu barayanze ibisasu biratambutse. Ni ibintu rero biriya bintu byari bipanzwe igihe, ni ibintu bino bihugu biziranyeho, ni ibintu no kubino ntambara yanaba, none ikanategurirwa ku butaka bwa Iraq hatarimo igitangaza n'iki na gito. Ubwo twitege icyakurikiraho. Icyo ni igice kimwe. Iyi ntambara irashoboka cyane. Cya kabiri, ushobora kwibaza niba intambara ibi byaba biri gukingurira no gukomanga intambara ya gatatu y'isi. Kuba intambara ya gatatu y'isi yaba kano kanya, muri kuba n'ikoranabuhanga riri gukoreshwa muri izi ntambara ziri kuba za hato na hato, intambara ya gatatu y'isi irashoboka yego yaba kuko ikiremwamuntu naje gusanga ukuntu turemye nyine we are total crazy. Ikiremwamuntu nyine nuko duteye turatungurana cyane. Ariko intambara y'isi iyo twakita intambara y'isi ya gatatu y'aka kanya, aba bakire, ibi bihugu bikomeye, ibihugu bifite intwaro kirimbuze, nibo bantu ba mbere bafite ubwoba bw'intambara ya gatatu y'isi kuruta ba Rwanda bugufi, kuruta ibihugu bindi biri ozarantu hirya no hino ku isi. Nakubwiye ngo utinda cyane kuri iri koranabuhanga riri gukoreshwa n'izi ntwaro zifite ubumara kirimbuzi. Ibihugu byinshi byamaze kwigwizaho. Buri mwumwe arakura ijisho i New York, agakura ijisho Washington DC, akaryerekeza za Pyongyang, undi akerekeza ijisho Tokyo, undi akerekeza ijisho Beijing, undi akerekeza ijisho St. Petersburg, avuga ati biri buze kugenda gute buri muntu wese ntari kuri umuzinga afite. Intambara ya gatatu y'isi uretse kuno twagiye twumva intambara, twagiye twumva uburyo bagiye za Nagasaki na za Hiroshima zarashwe, kuri iyi nshuro buriya bukana bagiye barasana hariya bwamaze kwikuba inshuro 1000 zirenga. Noneho reba izi za Nagasaki n'izi za Hiroshima ziracyaguta, ziracyakonsoma ingaruka z'iraswa ry'iriya migi. Reba imyaka ishize. Ariho hantu nuza kugaruka ukareba bino bihugu bikomeye, ukareba n'umugabo w'igikabyo cyane muri Korea ya ruguru, sibyo? Uyu mugabo ni umugabo isanisa ukwereka ko yarasa, ni umugabo sometimes wereka isi yuko ameze nk'udafite icyo guhomba. Ufata umushinwa kano kanya mu ibanga rikomeye cyane, ufite ibitwaro kirimbuzi by'ubwoko bubaho n'ubutabaho warabifite. Uretse ko China bakunda kugira bati twe dufite intwaro kirimbuzi, yes of course, ariko turi abantu bagaragaza yuko tutifuza ikoreshwa ryazo. Ariko impamvu yatumye ziriya ntwaro muzikora, iyo yanabimbarutse ikaba n'impamvu ituma muzikoresha. Buriya ujya kugura uburuzi uziye neza uko byanga bikunda igihe kizagira ukaruga umuntu. Ibi bihugu bikomeye byose byibitseho ibitwaro kirimbuzi. Impamvu nakubwiraga ngo bamwe bazagireho mu bwonko bitewe n'ingengo y'imari bagiye bashoramo, bitewe no guhagarara ku byubahiro byabo, bisange nabo mu bintu bishobora kubatungura batangiye gukoresha bino bitwaro kimara. Bino bitwaro bifite uburimbuzi nyine bifite ubukana. Bino bitwaro kirimbuzi bashobora kubisanga nabo ubwabo batangiye kubikoresha, ariko muri distance batigeze batekerezaga mwo yuko bari kwisanga babikoresheje.
ni murebe iki gitero karundura hari hashize imyaka myinshi cyane kitari cyarigeze kibaho muri ubu buryo. None ni murebe ikoranabuhanga cyakoreshejwe, ni murebe uburyo igitero karabutaka nk'iki ngiki kigabwa ku kindi gihugu nta musirikare n'uyu n'umwe ubigizemo uruhare. Bivuze iki? Ise w'uru bashobora kuzihagararira ku kapitali yabo cyangwa se bari Pyongyang bakagira bati twe tugiye gutwika Washington DC, nta musirikare n'uyu n'umwe ubigizemo uruhare. Washington DC nabo bati twariteguye turi n'abahanga kubarusha, turanakize kubarusha, reka noneho tubereke tubanze tuzimye ibyo mukoze. Cyo umuntu ashobora kwibazaho cyo rero wenda icyo cyambere cy'umuntu na saa yine unakivaho akajya kuri kiriya umuntu yakibaza ati ese intambara ya gatatu y'isi yo kuko benshi bahurije kuko yatangiye gukomanga, benshi bari gutekereza ku bukana bukoreshwa muri izi ntambara bagatekereza ku ikoranabuhanga riri gushyirwamo, ariko ngiye narimaze kukwereka ibimenyetso cyangwa se ibimenyetso nari ntangiyeho n'ibikwereka yuko intambara ya gatatu y'isi kuri iyi nshuro ifite ibimenyetso byinshi, ifite uburyo bwo kwikora n'ibihugu byariteguye kuruta uko byiteguye ku ntambara ya mbere y'isi no ku ntambara ya kabiri y'isi. Ariko tunareke kuko buri gihugu gihangana n'ikindi gisotora ikindi gisembura ikindi, intambara ya gatatu y'isi kuri iyi nshuro mu mitwe y'aba bagabo bakomeye ikubiye gake. Reka mbariko mbivuga aho ni ku gihande cyanjye, ariko ni ku bitekerezo byanjye byabwite, nawe wenda ufite uburyo ubibona, ariko nibyo ngiye kubasobanurira. Intambara ya gatatu y'isi kuri iyi nshuro turebye mu ntambara ya mbere y'isi tukareba koze imediate, tukareba intambara ya kabiri y'isi tukareba koze imediate yaba iyo muri 14 uko byatangiye kwihugu byagiye byihuza uko ikoranabuhanga ryari rihagaze kiriya gihe, tukareba n'intambara ya kabiri y'isi yatangiye muri za 39 koze imediate nuko intambara yagiye itangira nuko yagiye irangira ibihugu byagiye byihuza nuko byagiye bisohokamo. Kuri iyi nshuro izi inyu cyangwa se ibintu bihugu byari byarishyize hamwe kiriya gihe byinshi biracyari bibanye biracyari inshuti, ariko ubukungu bwa bino bihugu ntago bukiri kuri ntago bwagiye butandukana cyangwa se bimwe muri ibyo bihugu byari inshuti byari bibanye kiragiye muri ziriya ntambara tubonye za mbere, bimwe mu ubukungu bwabyo bwarazamutse impaya za z'ibyo bihugu zirakomera cyane ku buryo akakanye kubinyuza mu ntambara barisika ibintu bibiri. Icya mbere, nibishora mu ntambara bashobora gusanga hari ibindi bihugu bikomeye, kandi twamaze kuvumbura ko sometimes izi ntambara zikorwa hari igihe ibintu bihugu bikomeye biba byazishoje biba bikurikiye n'inyungu biba bikurikiye n'icyo twakita ubukungu. Sometimes ni ntambara ishobora gushingira ku bukungu, ku gitinyiro cy'ibihugu byishoye mu ntambara byanagabye ibitero ku bindi bishaka kubifata no gufata ibice byabyo, ariko nanone cyane bishingiye ku bukungu. Ibihugu byinshi rero by'isi y'aka kanya turagendera ku kuba byarashoye ingengo y'imari nini mu gisirikare cyabyo, ikoranabuhanga mu gisirikare kubigira stronga nyine bigakomera ugereranyije n'ibindi, ariko byinshi biba birisika bifite n'ubwoba bwo kugira biti twagiye mu ntambara tukarasariye byanga bikunda natwe turaraswaho. Bano bakire rero bano bagabo bakomeye buri wese ahita yerekeza imboni ye, ibyo yari amaze kugera akareba n'ibisenyuka noneho bizaca mu zindi nzira, kuko impamvu buri ntambara ya gatatu y'isiguye kuri ino nshuro harimo gutinyana gukomeye kutigeze kubaho nk'uko intambara ya mbere n'iya kabiri y'isi byari bimeze. Intambara ya mbere y'isi n'iya kabiri kiriya gihe iyo usesenguye neza usanga n'ibihugu byagiye byihuza bimwe byarushaga ubushobozi ibindi, nubwo byagiye byihuza nk'abataliyani usanga bihuje na Russia usanga bihuje n'abongereza, ariko ugasanga muri ibyo bihugu kimwe muri byo kiri stronger than ku kindi pari raporo ugereranyije. Noneho kuri ino nshuro hari ibihugu byinshi bikomakomeye birimo za Korea ya ruguru, birimo za Korea y'epfo byagiye biza bigakomera cyane mu buryo bwatunguranye kandi bwihuse, birimo n'igihugu cy'Abayapani cyashegishwe cyane n'intambara ya kabiri y'isi kugeza n'amagingo yakiri kuviva izo ngaruka. Urumva ntabwo ari igihugu kano kanya noneho cyapfa kukorohera kwinjira mu ntambara, baracyaviva baracyagotomera ku ngaruka z'intambara ya kabiri y'isi. Nubwo bakomeye, nubwo nabo bafite ibitwaro kirimbuzi, bari mu bisirikare icumi bikomeye ku isi, ariko si intekereza yuko waba ukiri gucumbagira ukiri kwivura igikomere cy'imyaka 100 ishize ukemera guhita cya gikomere gisonga mwinde nkota. Nubwo yakunda nakubwiye ngo ukiri mwe muntu turemye muri gahunda y'ukuba dutangaje gusa, nubwo byakunda byanashoboka ariko biragoye. Impamvu bigoye ndaguha nk'ingero z'ibintu byagiye biba tukabona yuko ari intangiriro y'intambara ya gatatu y'isi. Iyi ntambara y'Abarusiya n'Abanya-Ukraine rwari urugero rwiza rw'uko intambara ya gatatu y'isi iri gukomanga. Kugeza uno munota turi kuvugana, ni mureba amaso menshi yatangiye kuva muri Ukraine, ubufasha bwinshi bwatangiye kuva muri Ukraine, ubutayari bwerekeje i Yerusalemu. Kandi ntabwo bwerekeje none gusa bwari busanzwe bwaragiyeyo nyuma y'uko Israel ivuze yuko igiye kurimbura Hamas.
bivuze ngo turi kugenda isi turi kugenda twibera mu ntambara z'ibici bici uburengerazuba habaye intambara imeze gutya na gutya mu majyepfo ashyira uburengerazuba imeze gutya na gutya nizo ntambara kuri kano kanya zoroshye cyane kuruta uko ikitwa intambara ya gatatu y'isi yabaho kuko nuza gukurura ibintu neza urasanga n'ubundi twakabibaze ibyo turi mu kano kanya twakabibaze nk'intambara ya gatatu y'isi kuko buri gice cy'isi kano kanya kirimo intambara uburasirazuba bw'isi yari intambara muri Afrika ibice binini habaye imwe intambara pezi nakomeza zapiyemo n'abantu benshi uburengerazuba bw'isi harimo intambara zikomeye kandi izi ntambara zose impamvu Amerika iri kuintervenamwo izirimwo hirya no hino iri gushoramwo amafaranga igashoramwo n'abasirikare bafatika ku buryo bufatika ibyo byose birahura birakwereka biranakorohereza yuko ikiri kuba ku isaka kanyu shatsi wagisanisha n'intambara irajya kuba nk'intambara ya gatatu y'isi ariko ushobora gusobanura mu bundi buryo kuko ngiye nakubwiye ngo niba impande enye z'isi kano kanya zose ku butaka bw'isi ari kwisekura ibibombe inzira karengane ziri gupfa ino migi za Mariupol n'indi migi za abarusiya bakaba barayisibye ku ikarita y'isi yarazimye ino Gaza abanyesirahiri bakaba bayijimije turi kujyana turi kumvikana za Afghanistan tuzi ibyagiye bihaba mu myaka itambutse uburasirazuba bwa Kongo reba ukuntu bumeze kandi uburasirazuba bwa Kongo ni iwacu iyi ntambara umurusiya yirimo umufaransa yirimo umunyamerika yirimo sibyo n'ibihugu byacu biyirimo of course. Yes, of course. Niho ndi kukwereka ngo ibiri kuba ku isi biko mu mfuruka enye z'isi y'aka kanya. Ushobora kubisanisha biri familia n'intambara imeze nk'iya gatatu y'isi ariko bitewe n'ikoranabuhanga nakubwira iriho ishobora kuba yaba irwanwa mu bundi buryo. Kuko impamvu turi kugwa mu mutego kuvuga ngo izi ntambara gatatu y'isi yashoboka isi uburyo yagenda gute nuko nakubwiye ngo ntabwo turabona itangira gukoreshwa ry'ibi bitwara ukirimbuzi byibitswe n'ibihugu bikomeye ariko nakubwiye ngo ino ntambara ya gatatu y'isi ishobora kuba ariko ntiyerure kuko buri gihugu kiratinya ikindi buri gihugu kirikanga kurimbura kuko nacyo kibuhite kirimburwa buri gihugu kiri kwikanga kurimbura aho cyari gifite inyungu mu buryo bumwe cyangwa ubundi ya tu iyo rero isi y'aka kanya ariko ibiri gukorwa muri buri nguni biri gukorwa kubukana buri hejuru cyane so icyo turi buze gukora nukuba maso cyangwa se nuguhanga maso ibi bintu biri gukomeza gukorerwa kuri buno butaka bwa Isiraheli niba kuko baba bagiye guhita bihorera ku gihugu cya Iran definitely nibihorera ibi bihugu nababwiye haruguru byanga bikunda abafaransa bari guhite bamanuka kuko bararekereje bari hafi abongereza baraba bari tayari n'umunyamerika watubeshye ngo ntabwo ari buze gutabara cyangwa nabo ufashe ubwari bwo bwose ari buze gutanga ku gihugu cya Isiraheli aho yabeshye cyane mbabwije ukuri ko yabeshye ibi muri buze kubibona niyagira igitero Isiraheli kimwe ruduri bari buze kugaba ku gihugu cya Iran ariko ikindi kintu ndi kubona Isiraheli kano kanya wa mugani kuko ibihugu byinshi ku isi byamaze kugaragaza uko biri gushaka amahoro nubwo bimwe byavuga byirurutse ariko ari bibikeneye nka Jordania sinzi ko yishimiye ko ubutaka bwayo bukomeza kugwaho ibisasu memo na Iraq yanavuze ko nibica mu kirere cyayo iri buze kubirasa nabyo umuntu yanabigaruka wenda kanabikomozaho ibihugu byinshi byeretse Isiraheli yuko atari byiza yuko bakihorera na Iran ubwayo yavuze yuko yarakiyeho amahanga menshi ari kwifuza yuko ibintu byahita birangirira hano ubwo ibyahombye bikaba byahombye ibishobora gukomeza imbere bikavansa wenda bigakomeza no mara wati soke ariko nibize kurenga umurongo cyangwa ngo bibe byagera kuri indi standard tuzi kuvuga izindi nkuru z'intambara z'urudaca z'abazigiye kugwa muri iki gihugu cya Isiraheli Isiraheli iri mu ntambara z'ibihugu birenze bingahe sibyo birenze bitatu reba Hezbollah irarekereje iri ku mbibi reba Hamas irarekereje none utekereza nibaza guhita bishoro no mu ntambara hehe hariya mu gihugu cya Iran. What a kind of this country? Israel iteye ubwoba cyakora n'igihugu hari n'igihugu rero ibintu biri gukorwa n'igihugu nawe ukumva nyine ni igitangaza gusa nawe uratangaye ukumva nyine ko mutere ni igitangaza nk'uko byanditswe byera n'umuzini nyine ko zigeze zitandukanye. Umutwe wa Hezbollah utoroshye naka na gatu uzengereza Abanyamerika ukazengereza n'umunya Israel. Nakubwiye ngo gukubita Israel egare gukubita Umunyamerika ibyo bintu muzajye mubibona muri iyo ndororwamo. Numara wate. Gutakamba no gutaka no gusonza kwa Isiraheli itegeko ryihuse ry'uko umunyamerika agomba kugira icyo abikoraho no kubikemura mu maguru mashya yego nuko bimeze nta n'indi discussion ishoboka niba wayimbonera uze kuyimbwira niyo Isiraheli yigeze ijya mu kangaratete cyangwa mu kaga umunyamerika atari hafi niyo Isiraheli yigeze itangiza igikorwa runaka umunyamerika atatanzemo igitekerezo atagezemo n'uruhare nuhabona uraza kuhambwira itsoka biranashobora yego yendwe wenda birashoboka ariko uraza kuhambwira turaza kuhasanga ari nkene so ibyo byose rero nibivuga ngo reka dutegereze tuze kureba aho bishobora kuva nawe bishobora kwerekeza
izo ntambara ebyiri nababwiraga y'ibihugu bibiri byo yashoboka amahanga yose yakomye amashya terekareka abanyayisiraheli nabo ubwabo batangiye kugira bati tuzahura muri ibi kugeza ryari ariko bakagira ka kantu ko kwizirika baba abaturage ndetse n'igisirikare nk'uko Benjamin Netanyahu yagize ati abaturage bahanuye muri iki gihugu ndabizi barakomeye igisirikare cyacu kirakomeye n'abaturage ndabizi banameze neza ati kandi tuzakomeza kuba hamwe ati n'Imana yacu ibintu bizakunda so dukomeze twerekeza imbone hano muri bihugu by'uburengerazuba cyangwa muri ubu burengerazuba bw'isi turibaho ibintu bishobora kuva naho biri kujya niba kuko umunyamerika ari buhaguruka n'umu Faransa agahaguruka n'umwongereza akazinguruka uno mugabane dutuye akajya gushyigikira byeruye ino ntambara ya Isiraheli n'iki gihugu cya Irani kubw'amahoro duhora twifuriza isi mu mpande z'isi zose zitambutse twakifuje kuri bwumva makuru mu kanya tuza tubagezaho amakuru avuga ngo Isiraheli yisubiyeho yatuje Irani nayo yabyakiriye yatuje ibyo gushoza intambara byahagaze byarangiye ahasigaye amahoro y'Imana basakareho mwese kandi Imana iduhana umugisha blessings of blessings ndaza kugaruka mu kanya.